Kumutuka ngo afite Mwagishije urutwa ngo rumeze nk'idegeti. Mwagishije uwo mugabo ntamwiraba. Uyu mugabo ntamwiraba. Arakukubita ahubwo. Wowe reba ikona afite, reba, wamubonye? Ikono? Ni umusore. Ikono se urabona genda ndiki? Hagarara, hagarara, uriruka ujyayo. Bakunyize, bakunyize. Ya. Bunkereyeho neza neza. Izi noneho si inzoga mba ndogamo. 10:00 noneho ndumva sanamenye. Noneho n'abana basigaye baza mu kabari. Ubona ko busigaye bugukera. Ariko rero Muri wata kayawe nshinga. Cyangwa ni inzoga zinyishe. Muri sanganya wabaye urahaza. Uri umugabo cyangwa uri umwana? Ibyo se birakureba, byibanzeho nawe nyine. Ariko sha, ndabona utari umwana n'urwo rutwe rwawe wagira ngo ni urudegede. Ese uravuze ngo ntabwo mutwe n'itegeko ebe nanjye wowe se urwo uri umuntu cyangwa uri urunyamaswa? Rebye ibisatsi byawe wagira ngo uba mu ishyamba, wowe ubaho abandi bantu baba. Eh? Ariko sha. Reka mbaze niyakiye barumana akantu kanjye, mbaze rimwerekamo aho ngaho. Wowe wahereye unywa kuva kare, iyo warasinze dore wahere no mu kabari. Barumana makamo aho ngaho wanyu. Ariko sha, abantu b'imbwa nuko bamera, uragotomera hari umuntu w'umugabo mugotomera inzoga. Sha, ushoboka kuba utajya wigurira inzoga n'ubundi sha. Ubundi uraza kwicara mu bagabo gute sha wowe? Barwanya ikirego, ntabwo ujya gusangira n'abantu b'imbwa nk'aba ngaba bagotomera inzoga nk'abatajya bazigurira. Cyari imbwa ijya mu kabari, cyari imbwa igura inzoga. Ariko ubundi ugera mu kabari gute nkawe umuntu ureshya? Ariko no kumunwa wagusumbye wakoze gake, ureka ntabishaka. Abonye imbwa ijya mu kabari, imbwa ziba mu igoro, ureka kajye witohete, ndaje tubona. Tubonana. Isaha yanjye yashize, uramupfusha. Aze duserere none. Rambura muheto, nabonye wari wasinze waraye mu kabari, urasa nkaho inzoga yo kabura umuheto. Wamuhamye. Ese ibi ngibi biba ese icupa naryo riranywa inzoga yanjye igiye kwihagarika, isigaye yuzuye mwisomye urimo none inzoga yanjye ishizemo nawe ngo mundebe nose ni ibitega rimwe ni amahembe ni ibiki, reka. Bana bivuze tukaba nk'utu ngutu tugira amafuti, tugira amahane. Ukaba ugiye kandi wakigabo uraye mu kabari ayawe yashize none umukene arigura inzoga ukayimunywera, ndetse niwe naguriye. Urashaka kuntuka njyewe? Ibyo byanywa byawe bitari gutera icyaka, niwo musatsi wawe inyamaswa ubundi upfana ikindi bikoko byo mu ishyamba oya ntabwo Njyewe? Oya. Njyewe urashaka guserera nawe? Ah, umva, njye niguriye mwete. Kuki? Niguriye niwe naguriye. Narabivuze, izi nkuru zo mu kabari nazo rero ni inkuru zishyushye. Uba usanga ahantu hose ku mihanda, uba usanga abasitari bari gushwana nka bariya ni abasitari. Ariko reba noneho, dore amacupa agiye kuvuga. Umva, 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 mumbabarire mu nyumva. Icyo cyapa cyawe. Munyumve, ariko intambara ku bari bose shyiramo icupa hasi. Yewe namubwiye cyangwa Shyira icupa hasi. We n'abantu we bantu rero abantu rero Akunyuze. Turi abagabo twese, mureke ibintu. None se muzakujije? Ibintu mureke tubicane. Akunyuze cyangwa We yatashye, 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 yatashye. Yakukubita icupa, yakumena umutwe, ehe. Aho hantu ni hano. Fata mikoro, fata mikoro, fata mikoro, fata mikoro, fata mikoro, ibi yabisa. Fata mikoro, fata mikoro. Ariko utugabo tungana kugira amahane. Fata mikoro, fata mikoro, fata mikoro. Wowe sekera tu, wowe reka. Yewe, ndakuzi kuri iyi mihanda, ndakuzi. Uwo musitari uyu Chinese ni umuvandimwe wawe, abakora bimwe nawe, ariko muri gushwana mu kubusa inzoga twahaye. Yes, muri kubona rero abagabo babiri hano. Hari umugabo muri kureba munini cyane, umugabo w'ibonsi, umugabo w'umusore, ukabona n'undi mugabo munini cyane wambaye umupira utukura. Aba bagabo bose ni abasitari. Aba bagabo mu busanzwe ni abakinnyi b'amafilime. Rero uyu munsi nigeze gutembera, ndimo ngenda numva ahantu mu kabari, numva byakomeye, numva hari imirwano idasanzwe. Ninjiyemo rero nsanga abagabo bari guserera. Ubu rero nawe uri nkanjye, uri kwibaza uti: "Se aba bagabo bapfaga iki?" Chinese niwe ndi buhereho. Wowe Chinese, ni ayahe mafuti wabakoreye uwo mugabo Sekiratom, ko nabonye yarakaye? Byagenze bite? Ni ukuvuga ngo njyewe nahuye n'uyu mugabo, araza ari kumbwira ngo njye namunywereye inzoga. Njyewe urabona nabasha kwigurira inzoga? Wowe urabona nigurira inzoga? Njyewe ndigurira inzoga, ariko kandi wowe, reka nkubwire, wowe uri fake sana. Wowe, njyewe nigurira inzoga, wowe, njyewe nigurira inzoga. Sekiratom, niki wahereyeho ushingira ujya kuvuga yuko yakunywereye inzoga? Okay, rero mwa bagabo mwe, naje mu kabari nsanga umugabo yarayemo. Yaraye mu kabari, ntabasha kureba, ntabasha kuvuga, ijwi ntirisohoka. Njyewe njya kuri comptoir, nitumiza icupa ryanjye ndarinywa, yigezemo hagati njya ku bwiherero. Arabeshya umugabo. Ese uyu ni mugabo- akanyamafuti, ni akanyamafuti. Njye ntanagukubita jido njyewe. Itonde wa kigabo. Njyewe ntukaze. Ubucecetse, ubucecetse wa kigabo. Abagabo bareshya gutyo bararwana. Ubucecetse wa Aragukubita. kigabo. Uri mu Aragukubita. mafuti, bawitonze. Baduhetere ahubwo, baduhetere, kuko njyewe ndabona urwo rutwe rwawe kinahita ndukubitamo inyundo. Wari rwakubitwa n'umugabo utari so, ndahera kwereka mu kanya. Umugabo utari so. Yego, Sekiratom, twikomereze. Njyewe nanyweye icupa ryanjye, njye kuri comptoir, yicaye iruhande. Ize arayazinywa, sinzi aho yaraye. Mwamana mu maso imbonera ubutunura. Nkubwire, urongera kuvugiramo njyewe. Uba witonze. Kuvugiramo njyewe. Uba witonze wa kigabo. Njyewe nta Njyewe inzoga yanjye ngeze kuri comptoir, cyanyweye kirashirirwa, ayacu yagishizemo. Kandi reka Ubu nkubwire. munarebye n'ibyangombwa cyane bikwatirije mu kabari. Ahubwo inzoga yanjye nayinyweye, nsize kuri comptoir, njya ku bwiherero, mvuyeyo nsanga niyo hasizemo cyayinyweye. Mwa bagabo, murekure abantu bazira ibyago. Umuntu w'umugabo ajya ku bwiherero? Chinese, buretse, Chinese, buretse tubanze dukemure aya makimbirane. Aka kagabo ni akanyamafuti, nubwo wayakemura ntabwo wabishobora. Yego, Sekiratom, mukomeza. Mw'abantu mwe rero, ibi bintu mu by'ibigabo murabibyibushye bitya, bifite inda ingana gutya, ni nako no mu nda yabyo niko hangana. Ntabwo bibasha kwihaza. Biba bijya mu biryo n'utw'abandi. Njye ni inzoga yanjye, njya kuri toilette nsanga kirayinyweye. Ayacyo cyanyweye yagishiranye, nyirangamuri yacyo do barayifashe. Wakagabo, urongera kuntuka. Ubu nta byangombwa kigira do. Wakagabo, wenda. Wa kigabo. Ndakwivuna shaho. Uhimbe uce mu nzira za panya, kuko nuca mu muhanda wa leta baragufata bareka. Wowe Chinese. Ujya amahirwe n'uhure na Kabera. Chinese. Umwaku. Uremera yuko wanyweye ugasinda? Wamara gusinda ukajya no kunywa inzoga zitari izawe. Njyewe ntabwo nasinze. Njyewe Warwaye. niguriye icupa. None aka kagabo kari kuzana rwaserera. Chinese, turagukubita, turagukoma. Njyewe Nuzana ibintu byo gufunga umutwe. Njyewe Turagira ngo icyo kibazo tucyoroshye. Baduheteri, njyewe baduheteri n'aka kagabo nkwereke. Umva rero abagabo. Umva wa kigabo we. Nubwo ubyimbye. Oya, oya, mwirwana, mwirwana, mwirwana. Oya, mube muretse, mube muretse, mube muretse. Oya, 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 oya. Urabishaka? Mube muretse. Ushidure. Mube muretse, mube muretse. Reka sha, reka mba. Aragukubita, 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 aragukubita. Mumbabarire, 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 mumbabarire. Mwirwana, mube muretse kurwana, mube muretse kurwana. Mumbabarire, mube muretse kurwana, mube muretse kurwana. Bayigiye. Wowe egerayo, egerayo. Fata mikoro. Egerayo. Fata mikoro. Egerayo. Fata mikoro. Egerayo nkwereke. Oya, birakemuka, biraza gukemuka, biraza gukemuka. Wowe egerayo, egerayo. Mube muretse. Njyewe nshobora no kugukubita sha. Birakemuka, birakemuka. Umva, sekretari. Batureke, batureke, ariko wowe batureke, batureke wowe, batureke, batureke wowe, we batureke, batureke sha, we batureke, batureke sha. Kandi sha, we reka nkubwire sha, reka nkubwire sha, reka nkubwire sha, wowe wowe. Hagarara aho ngaho. Uramara ibyawe ukagera ibyawe. Hagarara aho, hagarara aho. Uramara ibyawe ukagera ibyawe. Hagarara aho ngaho. Wanze kwihaza, ndabinkwereke. Hagarara. Ndabinkwereke. Hagarara aho. Icyo kijya cyawe. Wowe hagarara aho ngaho ze nkwereke. Guhorota inzoga z'abandi. Hagarara aho nze nkwereke sha. Bitari izawe. Hagarara. Sawa. Wowe guma aho ngaho gusa. Ni abakiranuwe murabyanga. Ahasigaye rero. Guma aho ngaho nze nkwereke ariko wowe guma. Uraje urebe. Guma aho sha. Upfunde isatsi, ari upfunde isatsi. Sha, wowe bakunyize, bakunyize, bakunyize wowe. Bureka. Umutuka ngo afite urutwe ngo rumeze nk'idegeti. Ndabinkwereke. Mwagishije umugabo ntamwiraba, uyu mugabo ntamwiraba. Arakukubita ahubwo wowe. Reba ikona afite, reba, wamubonye? Ikono? Ni umusore. Ikono se urabona genda ndiki? Hagarara, hagarara, ureba uko ujyayo. Bakunyize, bakunyize, bakunyize.